Igitekerezo cyo ni cyo gusa icyo. You think say they wise? Mwese ko mwese muri kuza hano, buri muntu najye ku muryango. Ntabwo bufite. Ubu ibereye muri filimi we niba ushaka genda zaza. Ayé mi, tèmi bá mi. Wagiye ukagiwe kiriya ndirimbo ukayisa. Apart we hear of this. Muzingira ndirimbo. Hari ibintu numva neza yewe wayicareye kuva hamwe hamwe ndashaka kubaza uretse gatoya nuba ngo mwirirwa mukurikirana mwirirwa mukurikirana. Neza abana ukavuga. Nyine wowe ukuriye ubusa hamwe. Umushiki wacu akatwicaye. Uretse gato, oya wirwana, uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato, haguruka, haguruka, haguruka. Ndamwishyura. Ndamwishyura. Mwebwe babiri mwabujyana nimujye koza imodoka. Wowe nawe urumva hanagura rya kote cyane. We ntabwo wagenda unkubise we. Uyobewe ko uri umukobwa. Kumana isirisha umuntu wagiye. Urebye kera dukubise. None se wowe kuzi aho ngaho? Umusore cyanjye n'ibicumbi. None se niba basaza bawe nta mirimo bakora, nawe urabajyamo ukajya kureba filime nazo, nkaza nkakomanga ngo umuntu unyingure, nzagukubitira imbere yawe. Ah, nzagukubite njyewe, nzagukubite wibaze ikizuba ijambo. Bá mi. Ntabwo. Ahubwo warasaze. Nayo nyose. None se urabona turayogesha amenyo yawe niyo aroza imodoka? Ko tuvuga ubu ndisubira ibindi, iriya filime yarigeze ahantu haryoshye. Iyi bya filimi byihorere. Iriya Badushinze filime. akazi kacu, ariko nabwo kubyihorera. Koza imodoka. Koza imodoka. Uri kwiseta se noneho ra? Ariko se nkubaze. Hano amazi. Mbabarira umbwire. Umuntu w'umuganga uzajya wirirwa utobagura ibyombo hano, ubundi washatse akazi ukava hano. Ibyo wari guseka mu bisa, ahubwo ukaraga ka gatsima twirya. Agatsima? Agakaraga ntakibazo, teka imboga nanjye ngenda kikaragira nta Ibyiza bintu. nibyo bikugenza. Se ya mugitwe twaratsindiye tuze wayashyize tukubitemo akareta. Hera musaza kumisha ze biroroshye. Ngo yashyize yari atatu. Twara rimwe nanjye ntware rimwe, agacupa turakagabana. Urabona ko nayo sabune ntanayiguze, sinzi n'aho bantu. Ntabwo ibyo ari aka ntabwo ari akazi kawe bro. Aha niko nayibuze. Mva rero mucuzi, twumvikane. Twumvikane Ndi neza. mukuru ndakuruta, ariko Wamaze. nyumva. Wamaze. Apart we hear of this. Gika kizamuka kikuzana amazi. Fata biriya bituntu ugiye kuzana amazi. Wese wagiye kubizana nta no. Numva udashaka kuyazana, fata ibitobo ujye kuzana amazi. Yose. Fata vuba. Fatisha wowe. Urajyana iki? Okay, sawa. Akira. Nigiye. Rega ndi mukuru ndakuruta. Ha, iyi ni nde wayimennye? Reba hano. Ha, ni nde wayigize gutyo? Barakwica noneho. Noneho uramuviye arakwica. Dore izina ry'Imana dore. Bakubisemo ikarita ya Afurika barabica niba mu y'Imana. Ntabwo ari iki. Njyewe hano njyenyine ntabwo ari iki. Utangura nta kintu wafashe. Nzana ari imicuruzi ya square. Bariya bose ni ukubabwira nkabarengera nkabo bati ni wowe. Ahubwo kuba ko badahari. Wowe nyakubahwa ndetse dore kano kantu. Nawe burasigaye agigira. Yatugize abacakara. Asigaye agigira amana. Reba nk'ukuntu aba yaje yinukije. Yatugize abacakara. Wabibonye? Aza yinukije adashaka kuvuga. Aza ariko ibyo nta byanze ariko uretse kwikongera kuhanduza. Reka twara ntabwo turahuza ntabwo ntabwo. Umva mubwire nyine. Ibyo nakubwira. Ndira ku ruhande ariko nta se umva nyine. Umva nyine se nyumva. Ikibazo nuko utari kunyumva. Kandi ufite igitekerezo cy'inyamibwa wakira. Uretse no koza kwanza mubwire. Ibyo bintu werekana uvuga numva gira vuba. Umva nyine dupange gahunda. Filime yari iryoshye. Urumva filime yari iryoshye nibyo ndabyumva. Nyine. Ariko nyine umva igitekerezo mfite. Kwande. Urabona viye nta munani azaduha. Subibona aho. Nta azaduha. Nta na 12. Nese hari umuntu hari ikintu afite. Ashaka kuzaduha. Umunani arazaduha. Urahari ariko ntabwo imigongo. Yego. Aho ako kana. Kutuvuna imigongo. Sasa rero nimba ari uko bimeze. Sindi mukuru. Sinakugira inama ukayumva. Sinumva inama z'abantu bakuru. Ni bunekere kurugura irindazi. Ntoya naryo nzanye. Ako ngako kantu rero k'amandazi. Iyi modoka rero. Nta se twayitwara mani. Urabizi njye sinzi ibintu byo gutwara so ubizi. Zufata. Tukagatwara tukagenda tukagurisha twaburamo miliyoni 4 Aho wajya utekereza. Nuse ubwo ntabwo uri gutekereza. Wajya utekereza ko bidasaba ubwenge bwinshi cyangwa ngo baguce amande nk'ayo baca abacuruzi. Ariko ndabizi ko ubwenge batabusorera. Gutekereza niyo mpamvu nanjye nzanye icyo gitekerezo. Mubizi se? Reka mbikubwire. Dushobora kuyiba tukaziteza ba Benzo kandi ba Benzo urabizi bazi utuvune twacu twose uwo twagenda tukayitsinda. Wajya utekereza. Tugende tubafata wowe ubwo nabwo tubaye. Dore ko wigize ufite sano mu rugo umugabo yaho azajya kudiha imigeri hasi hejuru. Ariko uzasa nk'umusura muri gato yanjye umunsi wawe nagiye kwibana. Utu tuntu tw'udutera nzajya mbandika. Uri kumva? Ariko mani ibaze bagenda. Ubanza ugiye ntuza uyikure ariko nzamukubise. You will move out of this house. Ibaze no kuri bro yagiye muri ghetto. Ibaze. Wagera yose. Ariko ibyanyu n'umunwa gusa. N'umunwa gusa. Ndaza ko ndumva hari umuntu wajya kuvugana. Nje kuryama. Ndaza kumva hari umuntu ukopfura hano. Murambona. Ko bareba. Azatumanika ibyo bintu ntabwo ari byo rwose. Abacakara bazima reka ntabwo ari byo rwose. Ntabwo ari byo gerageza gukora. Ntabwo ari byo reka. Nanjye sinakicara we. Ubona wicaye kandi ntabwo uzi no kumesa. Ntabwo uzi kumesa none dore ahantu wicaye. Ugenda ukababwira ariko ubundi. Biba bibabaje. Babwire. Reka mbabwire. Babwire. Imodoka se murayira. Babwire we byarangiye ariko nako ntabwo byarangiye. Ariko we gabanya ibigambo wawe n'umugabo wacuze wanjye. Njye nta nubwo nakwirirwa nca no ku ruhande. Benzo si umuntu w'umugabo. Iyo ubona uzindukiye mu byombo uri koza ibyombo ngo viye yagutegetse ngo woze ibyombo wowe wumva nta gisebo kirimo uri umuntu w'umugabo. Reba uriya. Veni yakagombye kuzana umukozi akaba ari we ukora ibyo bintu bye by'imbabura n'iki, akanoza n'amamodoka. Akanoza n'amamodoka. Yeah. Noneho natwe bakadukoresha ibintu by'amamodoka, batugize abacakara. Sinzi nimba utabireba. Yego, atugira Umunani yaduhaye ni ukutuvuna imigongo. Mwaretse, murabona Viye afite imodoka, iriya modoka tukayigurisha tukayitwara. Si ubizi ko nzi gutwara imodoka se? Imodoka tukayigurisha, twahita tugakuramo utumiliyoni nka 4 cyangwa 5, then tugahita tugenda tukikodeshereza geto, urumva? Apostle, we have this. Tukikodeshereza geto, tugakora n'akabizinesi kakaraninga, urumva? Nyamara icyo gitekerezo gisa. Ngenda cyenda. Genda batwara. Iki gitekerezo cyo ni cyo. You think say they wise. Mwese ko mwese muri kuza hano, buri muntu najya ku muryango. Uze iyo ndobo. Kandi zenguruka, jya ku muryango wawe wa mukinga we. Urajya ku muryango wawe ntabwo ujya cyangwa usigara aho. Ntabwo usigara, reka, reka, reka. Ndizera ko mwese mwamaze kugera mu rugo, sibyo? Twagezemo. Mbara umukandara tugenda. Shaka wambara tugende, papa tumusige wenyine. None we bimfungire, dore byananiye. Wikinisha se kandi mu ijosi. Sigabanya. Hashize. Nta bwoba ufite aha. Urashaka ko nyuma ku manywa y'ihangu?